Umucamanza rero yinjiye ahamagara ababuranyi David Kabuye ndetse na bagenzi be bareganwa muri uyu rubanza barinjiye koko umucamanza atangiye asa mu mvugo yumvikana ko agiye gusubika uru rubanza ariko uwunganira David Kabuye yaravuga ati kuki si wundi hatakoreshwa ibyo yari yaravuze mbere kuki ashaka kwagaruka ikindi nuko David Kabuye asabye ko uwamusimbuye kuri uyu mwanya w'ubuyobozi asaba ko nawe yazaza akazumva n'urukiko kuri iyo tariki yo kuburana uru rubanza rwagombaga gutangira isaa tatu nk'uko byavugwaga n'umucamanza mu rubanza ruheruka ariko siko byagenze kuko imodoka za gereza zatinze kuhageza ababuranyi bahagera mu masaa 3 na 10 uyu munsi uyu mugabo aracyafunze nta nubwo berekana umugambi w'icyo yaragamije kugira ngo agire icyo yiba ahubwo ikiriho nuko hari hagamijwe ko yirukanwa iyo ibindi bayindi mpamvu ikomeye ituma Kabuye akomeza kuba afunzwe atarahamwa icyaha Jabo Life Center ni umujyanama ku myitwarire yirukana umuze mu mubiri ugaca kubiri n'indwara za hato na hato egera aba bahanga rero bahanga muri iyo mihangayiko ituruka kuri stress cyangwa imirire mibi mu Jabo Life Center baragukorera reflexology ariyo nkangura myakura detoxification ikura imyanda mu maraso hydrotherapy igabanya ibinure n'umubyibuho ukabije kanasohora imyanda mu mubiri aromatherapy hashya indwara zifata imyanya y'ubuhumekero ndetse na massage ivura ibibazo by'umugongo n'andi mavunane Ijabo Life Center bakorera i Kigali iruhande rwahoze gare ya Kacyiru ahorohewe uri wese kuhagera hagamijwe ariko korohereza abatuye intara y'amajyepfo n'iy'uburengerazuba Ijabo Life Center yabafungurisha mu marembo ya gare ya Muhanga mu nyubako imwe na MTN ndetse na Sonarwa wanahamagara kuri 07 84 37 30 amagara mazima igisobanuro cy'iterambere rirambye umucamanza rero yinjiye ahamagara ababuranyi nk'uko bisanzwe kugira ngo inteko iburanishe imenye ababuranyi ko baje bose yaba David Kabuye ndetse na bagenzi be bareganwa muri uyu rubanza nk'uko ubushe twayitwaye babwiye barinjiye koko umucamanza atangiye asa mu mvugo yumvikana ko agiye gusubika uru rubanza nyuma yuko umwe mu bagombaga kubazwaho kuri iyi hoteli urumuri ya Gicumbi atabashije kuboneka akavuga rero ko agomba kuzatumizwa n'urukiko kugira ngo aze kumva ubwo n'ubwo umucamanza atabashije kumubona gusa ntabwo avuze mu cyabaye mu cyo babonye mu iperereza bari bagiye gukora byakozwe mu minsi itarenze itatu iheruka ikindi rero ngira ngo twavuga muri uru rubanza twabibutsa abantu ko David Kabuye yafashwe yatawe muri yombi tariki 19 z'ukwezi kwa 10 umwaka w'2023 kugeza ubu uru rubanza rukaba bitabye urukiko inshuro zigera kuri 5 ariko urubanza rutaragera ku musozo w'iburanishwa uko baje usanga urukiko cyangwa se inteko iburanisha hari izindi mpamvu zituma uru rubanza rusubikwa n'ubu rukaba rusubitswe rero batashye bakazagaruka ku itariki 19 aho bazaza noneho baje no kumva wa mutanga buhamya urukiko rukeneye cyane ariko uwunganira David Kabuye yaravuga ati kuki si wundi hatakoreshwa ibyo yari yaravuze mbere kuki ashaka kwagaruka aha ariko turaza kwibaza abadukurikiye musanzwe muduha comment iyo habayeho gushidikanya ku kimenyetso cyaje n'ibindi biba biha amahirwe umuburanyi by'umwihariko uyifunze ariko hano ntabwo ari kumucamanza ashaka ko bigenda arashaka ko abone ukuri atitaye ku gushidikanya kw'ikimenyetso cyangwa kutaboneka kumutanga buhamya ikindi nuko David Kabuye asabye ko uwamusimbuye kuri uyu mwanya w'ubuyobozi uyu munsi ari we uyoboye mutangana asaba ko nawe yazaza akazumva n'urukiko kuri iyo tariki yo kuburana nshuti bakunzi rero reka mukomeze kubana natwe turabararikira gukomeza kurikira ibiganiro byacu bitandukanye kandi tunabizeza ko tuzakomeza gukurikirana imiburanishirize y'uru rubanza uko rwareshya kose uko rwamara imyaka myinshi tuzakomeza kuhaba kugeza ku munsi wa nyuma icyemezo cy'umucamanza gifashwe niba Kabuye aba umwere cyangwa hamwa ibi byaha byakomeje guteza impagarara bidatandukanye n'ibya Diogene wari IPRC ya Kigali n'abandi batandukanye baregwa reka nshuti bakunze tubane natwe rero umubana natwe muri ibi biganiro bitandukanye Discovia Mutesi nk'uko twabibararikiye mu gitondo mu kiganiro cyacu twibature cya mu gitondo uyu munsi twabwira ko twerekeje mu ntara y'Iburasirazuba ni mu karere ka Ngoma aho mu rukiko rwa Ngoma rwisumbuye twabibabwiraga ko David Kabuye yari umuyobozi wa IPRC Gishari yagarutse imbere y'urukiko uru rubanza rwagombaga gutangira isaa tatu nk'uko byavugwaga n'umucamanza mu rubanza ruheruka ariko siko byagenze kuko imodoka za gereza zatinze kuhageza ababuranyi bahagera mu masaa 3 na 45
mu gihe cy'isaha ine rero n'iminota 5 urubanza rwa rutangiye ahubwo inteko iburanisha yinjiye mu cyumba cy'iburanisha nyuma yo kuza gusuzuma icyemezo umucamanza yari yafashe cyo gukora iperereza kubijyanye nuko cumbi bavugaga ko atarayemo ari nayo yaregwaho isa nkaho yateje impaka ku kijyanye n'amafaranga bavugaga ko yakiriye kandi atararaye muri hoteli ya Misiyo ngira ngo ikindi wenda dufasha abantu dukosoreho David Kabuye yafashwe itariki 19 z'ukwezi kwa 10 umwaka wa 2022 aho kwa 2023 ikindi nuko mwiburana rya mbere ubwo urubanza rwari rutsa nkaho noneho rutangiye ugereranyije n'indi minsi yose uru rubanza rwakomeje gusubikwa bamushyira kuri Skype hakabura internet bamuzana mu rukiko hakaba hari impamvu zo kutaburana mukanya mu yindi nshuro bamuzana bakabura uko bamuzana gereza yabuze imodoka ibyo byose nibyakomeje gutuma uyu mugabo senior officer cyangwa umwe mu bapolisi bakuru b'u Rwanda wayoboraga ikigo cya IPRC Gishari akomeza gufungwa hataraboneka ikemezo cy'urukiko kimufunga yaburanye asaba ko yabura na adafunze kwifungwa nifungurwa ibyo urukiko rwibanze rwateye utwatsi ruvuga ngo ashobora gusibanganya ibimenyetso bitwaje uwo ari we ko yasibanganya ibimenyetso uyu munsi uyu mugabo aracyafunze nyirango namwe nkuko mubibara niba ari kuva mu kwezi kwa 10 murumva hari amezi 3 yafunzwe uyu mwaka ushize haraya naya 3 twinjiye mu kwezi kwa 4 nguvuga ngo amaze hafi twabara kamaze amezi 6 agiye kuba 7 arimo ari muri izi nzira zo kuvuga ngo barasubika baragira ariko mwiburana uyu mugabo nkuko mwabyumvise yakomeje avuga ko nta cyaha regwa nta n'icyabaye ukurikije nta nubwo berekana umugambi w'icyo yaragamije kugira ngo agire icyo yiba ahubwo ikiriho nuko hari hagamijwe ko yirukanwa nkuko twabivuze mu nkuru yacu y'ubushize murabyibuka ko yibukije urukiko avuga ko mbere yuko anatabwa muri yombi ndetse na Diogene wa IPRC Kicukiro bari barasabwe na ministeri y'uburezi yari yarasabye ko aba bagabo bombi bakwirukanwa ku mirimo yabo ariko ministeri y'abakozi ba leta n'abashinzwe kuba basezera abakozi ntibabona impamvu ifatika yo gutuma aba bagabo basezererwa ku kazi uyu munsi rero bari mu butabera bombi uko bari basabwe kwirukanwa ntibirukanwe ni nako bombi uyu munsi bari imbere y'inkiko nubwo wakicukiro we navuga ngo umucamanza yabaye imfura cyangwa se hari uburyo we yasuzumyemo asanga ataburana adafunze kuko nta mpamvu zikomeye zagaragaraga cyangwa twabibutsa ko dejo ni wakicukiro we banavugaga ko ibyo yakoresheje ku nzu ye harimo urwego akamashini kazamura amazi ibyo bikoresho byombi bavuga ko yibye muri IPRC ya Kigali yaje kugaragaza inyemeza bwishyu cyangwa buguzi y'ikoranabuhanga rizwi nka EBM mu buryo twavuga ngo ni fakture iba yizewe mu buryo bw'ikoranabuhanga uyu munsi rero nundi baramurega fakture cyangwa se kuba tararaye muri hoteli urumuri n'ibindi bintu umwumvise ubu rero hasubitswe nk'uko mwabyumvise kugira ngo uyu mutangabuhamya wanigeze kuvugaho watanze ubuhamya bwa ariko umucamanza ashaka kwiyumvira akaba nawe yamubuze iyo ibindi bayindi mpamvu ikomeye ituma akabu yakomeza kuba afunzwe atarahamwa icyaha nshuti bakunze reka tuzere ko mukomeza kubana natwe tunabararikira gukurikira ibindi biganiro tunibutsa ababana natwe muri ibi biganiro bitandukanye ko tugiye kwinjira mu minsi 100 yahariwe kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 turasaba abakunzi bacu kwitwararika kubaha amabwiriza kuba kandi imfura gufasha abarukutse muri ibi bihe bitoroshye mu gihe isi n'u Rwanda bibuka ariko ni byiza ko abaturanyi inshuti abavandimwe abanyarwanda muri rusange tuba impamvu yo gukomeza abarukutse batorohewe n'ibi bihe nk'uko twese tubizi ndabashimiye mugira ibihe byiza.
Samsung 250 yabashiro promotion na tombora ishushye kuri uburagura ugahita uhabwa impano zitandukanye ukabona umunye wahirwe wo kwinjira muri tombora aho uzatsindira imashini ikora ji blender lunch muri Marriott Hotel speaker ndetse na televiziyo amagare ya sporo ndetse na moto nsha ni muri Samsung 250 aho musanga telefone nziza za original zigifunze mu makarito yazo avuye ku ruganda kandi ubwoko bwose hari iPhone amoko yose atandukanye smart TV amoko yose ya Android frigo zifite garanti imyaka 5 gas cooker ziva muri Turukiya imashini zimesa laptop desktop ndetse na imprimante dufite security cameras zikufasha gukurikirana umutekano w'ibyawe aho wibereye hose accessories za telefone kandi byose bya original twabazaniye screen protector zikorana wanga zitica amaso kandi z'ubwoko bwose kurikirana batsinze kuri BTN TV buri ku cyumweru isasaba ni minota 40 kugera saa 8 cyangwa ku mbuga nkoranyambaga za Samsung 250 Instagram na Twitter muradusanga mu Mujyi wa Kigali City Tower buri atedemir arebana na gastation katagikora mu muryango 18 no ku cement Mikaz House iruhande rwa Mango 4G izi telefone zose kandi wanazisanga no muri gahunda ya make make hamwe na Samsung 250 duhamagare no kuri 0788 631 691